Amafaranga mutuma nikorana imishinga y'ubu. Buriya njyewe ntabwo iyo mikino nyikina. Gifate, gifate nkwere. Buriya ibi Gifate ariko we. Mbona regeramo uretse ningera mu rugo ndabereka, ntabwo muragwinjiramo. Umva, umva, ngera mu rugo mwasohotse ko bimeze, ibitumbi bingana kuriya mbigaburire, mbinere, nibirangiza bingira gutyo. Rero Kankindi, umva, si wose ariko urarebera, ari igihe nibagirwaga kubera ibintu bya business mu mutwe bibaga aratangaje. Uri kureba nka hariya dushyizemo ingurube, ukazana 5000, nkazana 100, ni ukujya ku kwezi, ifumbire, ingurube yabyaye, wasanga uri kunguka nka miliyoni ku kwezi. Miliyoni rwose? Ago mafaranga rwose akaba nk'ayo? Akaba gawe. Gakanyine. Neza neza, ruzungu. Washoye 5 gusa nkabona 5, ubundi warangiza ugahita ukameze neza ukuntu bimeze neza. Dore, dore, dore. Urumva rata, hahandi hano ijya mu nkuka, si uko bya biraro byanjye, wa mugabo twafatanyaga yari naratanze 5, wazana 100,000, turangije dushyiramo ingurube. Uzi ko nakuyemo 1,300,000? Ago mafaranga rwose akaba Ganje ganje. Baravuga ngo naje nambara. Sobaga no mu buriri. Iregerara ibi byana bizatuma nyira. Nuko ndi kukubwira ibintu bya business ishushe, bikaza biri kusakuza. Biriya niko byabaye. Tubyihorere rero, tunyuraga no mu nkuka, si ubibonaga biriya biraro, ubona ko bibereye aho duhujije ubu imbaraga zawe n'izanje, tugahita dushyiramo ingurube. Weho ukazana menshi. Nkazana menshi, wowe ukazana make, twarangiza Ufite tugakubita. urunguruko ubwira umuntu nawe tumubwire ibyawe byose, tubicucume byose, tubishyira no kugaburira ninjiji ni umuntu usobaga mu Yewe, kandi buriya bino byana byawe muri mu bihe nareka nkiyumvira imishinga zuba. Usobaga mu buriri. Dona, nta kintu yumvaga. Byose kumubwira. Njye kumubwira kugira ngo mubabakire namwe mujye mu urukumva rata. Noneho twarangiza gushyiramo izo ngurube, tukajya turahira. Dore. Inyaga mu buriri, inabusobagamo. Ino yigeze yabaga n'ibijumba. Akato basobye ubutaka. Bicisha. Abana bazatuma ubukire. Aba bana sibo batumaga nta n'imishinga. Ugize n'ingurube bayahiriye ibyana byawe. Ibi byana niko bizatuma byabaye. Ukira rero, njye ndi kukubwira nka kuri iyo ubonaga udufaranga ukaja kugura ubugoro cyangwa ukaja kugura nk'inzoga, washora mu wo mushinga. Ubwo umushinga ni umushinga uza agomweraga ukuntu gangana. Watekereza none? Yego, ma. Wagize ngo si wa We, aba bana bawe baruzuye ko. Kwakira, soma. Ibi byana nabyica. Musomye, musomye. Shange na ngo nijyana. Ariko si mwe uru rugo rwawe nta nubwo nzarugaruka. Ngo amashinga ngo nzagure. Ariko muri kubona ibintu mu ngore, njyewe bari kunyibwirira imishinga yunguka, muri kubona ibintu mu ngore. Biratureba. Twebwe irunguka. Ibikorwa turi kungukira kuri kunguka wenyegeze mwadushize. Kuyasama. Mwana we, amafaranga mutuma nikorana imishinga yunguka. Umva, buriya. Njyewe uriya, njyewe ntabwo iyo mikino nyikina. Gifate, gifate nkwereke. Mufate nkwereke, mufate nkwereke. Cyafata ariko we. Uretse ingera mu rugo ndabereka, ntabwo murakwinjira. Umva muzagu, umva, ngera mu rugo mwasohotse ko bimeze, ibitumbi bingana kuriya mbigaburire, mbinere, nibirangiza bingira gutya nshake kurwana na nyina. Uretse gusa ibintu kanze ndebe ndimubwira. Kumanina. Ko ndabifata. Kuyasama. Ibiko mana yanjye, ko umva do bafunze, ubu ndabigenza ariko murongera kugwinjiramo, ariko ntakirimo, barakuramo uturambo, nintabumurambo nimwe muraba imirambo.